Naam, bismillah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Ishimwe n'ikuzo ni bya Allah. Allah niwe ushobora byose. Allah niwe ahagariye byose. Allah niwe yaremye byose. Allah niwe urema, ururema wa byose. Kugira ngo tuyimenye, ari gahunda yapanze kugira ngo tuyimenye n'ububasha bwayo. Niyo mpamvu tufite inumwa z'Imana hano ku isi. Akazi kinumwa Imana yaragerageje itegure inumwa mu bice byose tumenye Imana. Niyo mpamvu ikintu cyose tugomba kushimira Imana twebwe abayisilamu mu nyigisho zacu. Urebe ni Imana niba umuntu yafuye mu bantu batakunda no kwivuga, ariko twese tuvuga yitabye Imana. Kubera niwe byose. Kwitabye Imana nukuba niwe yamagaye umuntu akamwitaba. Kako n'umuntu we. Kubera n'umuntu we. Ariko nuvuga Yesu ni Imana, kubera iki igiye umuntu yapfuye mutavuga ko yitabye Yesu? Nukuba atari abantu ba Yesu. Nago turi abantu ba Yesu. N'ibiti, inyamaswa, ifi, byose ni bya Allah. Niyo mpamvu ngiye kubereka mu bantu bari kwibesha ku Mana ububasha bw'Imana. Ngiye kubereka icyo Imana irusha inumwa zayo zose. Iyo niyo topic tugiye kwiga. Icyo Imana irusha inumwa zayo zose. Kuva kuri Adamu kugeza ku inuma y'Imana Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Kurikira neza muvandimwe, kurikira neza. Ufate ubwenge bwawe igiye uri kumva iki kiganiro, uvuge kweli ari ibintu byinshi turi kwibesha. Nawe muislamu niba waragiye mu nzira gutangira kwibesha, subira ku murongo y'idini yawe, bizagufasha cyane. Allah Imana umva sasa ububasha ifite irusha inuma zayo zose. Icyambere, turi hano ku isi. Waje gute? Wicaye gute ku isi? Ninde yakuzanye? Ninde yakuremye? Ninde yaremye iyisi? Sinshaka no gutanga umurongo. Turabizi twese ko umuremyi wa mbere ni Adamu. Uwo baremye bwa mbere ni Adam. N'ibintu Imana yaremye mbere Adam. Soma Itangiriro rimwe rimwe. Umva ninde yaremye ububasha afite kurusha inuma zayo zose. Umva ninde. Urebe nuko isi yabaye. Yarayihindura. Soma shehe. Itangiriro rimwe rimwe. Imana irema isi n'ijuru n'ibirimo byose. Aha! Imana mbere na mbere. Imana yaremye isi n'ibintu byose birimo. Nuko bigaragara bitagaragara niwe yarabiremye. Umurongo wa mbere uragira uti: Aha! Mbere na mbere Imana yaremye ijuru n'isi. Aha! Isi yari itagira ishusho, yariho ubusa busa. Kabisa. Umwijima wari hejuru y'umuhengeri. Yego. Maze umwuka w'Imana yagendagendaga hejuru y'amazi. Yego. Imana iravuga iti: habeho umucyo. Habeho umucyo. Umucyo ubaho. Umucyo ubaho. Imana ibona umucyo ko ari mwiza. Yego. Imana itandukanya umucyo n'umwijima. Yego. Imana yita umucyo amanywa. Yego. Umwijima iwita ijoro. Yego. Buragoroba buracya. Yego. Uwo ni umunsi wa mbere. Aha, tulia. Icyo nicyo nashaka kubagaragaza ko niba uri hano ku isi, nyiri isi yaratangije ni Imana. Hano ni Yesu.
Yesu yarahari. Yesu yari kumwe n'Imana. Nabyo tugiye kureba hasi ese yari kumwe n'Imana cyangwa nabwo yari kumwe n'Imana. Nabyo tugiye kureba hano hasi. Bavandimwe, nyirisi ni Allah, ni Imana. Nukuga ni byose biri kwisi, nibye. Gute bizamunanira kwijera mukayiha Yesu? Imana ni nyiri byose. Ese Yesu ni nyiri byose? Yesu ni nyiri byose. Mose ni nyiri byose. Ibrahimu ni nyiri byose. Muhammad, kwanza twebwe na amonya tufite ukuvuga ko Muhammad ni nyiri byose. Iyo imani twebwe nayo tufite. Sinshaka no kuvuga Muhammad. Nabandi namwe nago muvuga ba Ibrahimu, nago muvuga ba Mose, nago muvuga Yesu. Tureke turebe sasa ububasha Imana ifite, Yesu arayifite. Ni cyo tugiye kureba. Kurema. Wallahi ari giye abantu bavuga ibintu. Uravuga koko uyu muntu koko arabizi ibyo ari kuvuga. Turebe tutangire muri Bibiliya she. No. Tutangire Yesaya. Iyo twasomye hariya. Yesaya nawe yaje kubisubiramo. Yesaya. Yego. Kangahe? 44:24. Yesaya 44:24 haragira hati. Yego. Yesaya 44:24. Kuba ni bitabo byaje imbere ya Korani, nyuma tukaza gukora conclusion muri Korani. Yes. Uwiteka umucunguzi wawe. Uwiteka umucunguzi wawe. Ari we wagukijije uhereye ukiri mu nda. Yego. Aravuga ati. Kurikira amagambo ya Imana sasa. Ububasha afite. Uwiteka ninje waremye byose. Aha. Uwiteka ninje waremye byose. Iyo ububasha Yesu arayifite. Mbambije urugenyine. Uri kumva iyo ububasha? Ijuru beba isiele tufite haji. Itafite ni nyingi. Ili hali ya mukirere. Wallahi nyirayo navuga umusi imanuke itukubite. Isi yose. Isi kangana gutya mukirere. Tifunika. Irafunika. Kwa kundi ya Sodoma na Gomora. Yarafashe ubutaka bwa hariya. Ila izamura, igeze juru, ala ihindura, boom! Bagende Jordan baza sange yomaji. Yumuka, ila hali. Hali ya niyo Sodoma na Gomora ya hali. Mububasha, Yesu ashobora gukora yungi. Atafite, uburenganzira oda ya Allah, nago ashobora kubikora. Urumva ububasha ya mbere Yesu, atafite. Komeza. Mbambi juru njenyine. Ndamburisi. Turebe isi sasa. Yarayiringanije. Cyambere yararinganije gute. Akasanga isi itafite equilibre. Irabona equilibre izaza gute. Akashira n'imisozi. Imisozi. Iyo nkingi y'isi. Isi katuza. Yesu yarakoze ibyo ngibyo. Ububasha Allah afite. Wallahi Yesu nayo afite. Ngirango hano yabishoza bivuga. Aha! Mbambije urugenyine. Yego. Ndambura isi. Yego. Hari uwo twari kumwe. Aha. Iyo mubasha igihe ari kubikora. Yari kumwe nande. Arimo arabaza ngo hari uwo twari kumwe. Bashire ninde yari kumwe nawe. Nawe arimo arabaza ikibazo. Arabaza. Eh. Uzavuga ko yari kumwe na Yesu. Uzavuga ko yari kumwe na Yesu. Imana irongera kushira indi kisubizo. Kutegeka kwa kabiri, 32, 39. Arabibihakana. Uzavuga ko yari kumwe na Yesu. Wewe mureke kufuru, mureke kubandika nyimana. Ububasha Imana ifite na undi afite. Gutegeka kwa kabiri? 32, 39. 32, 39. Haragira ati. Yego. Nuko mumenye yuko jewe jubganje ari jemana kandi yuko nta yindi mana yego ifatanya nanje. Aha. Nije wica. Tekereza kwanza urakomeza hari. Na yindi mana ifatanya nanje niyo yatubajije muri Yesaya.
ninde yari kumwe mbamba ijuru nje nyine nkarambura isi yego ninde twari kumwe ninde twari kumwe hano kisubizo kyaje na yindi mana ifatanya nanje niyo mpamvu yaravuze muri Yesaya ninde twari kumwe nawe ububasha bwa Allah wallahi bavandimwe ndashimira imana imana yaramfanye mu Kristo akanshira mu Buisilamu ndasaba imana nife nibe mu Islamu ndi kuvuga niko na shahidilia la ilaha illa Allah wallahi nubukire bwa mbere njewe sege mfite nubukire bwa mbere simburara kubera la ilaha illa Allah na kinumbura kubera la ilaha illa Allah iyo nayo mfite ndabizi nzayibona kubera la ilaha illa Allah kubera ndi kuvuga izina rye irahagije urumva ko imana yabihakanye uzacomeka Yesu komeza ari ya hifo sasa irageje imana irakomeza igira iti yego nige wica nige wica abandi baravuga ni shetani yici ndi ni atari imana ndi wallahi haji isi yose ishobora kukwanga ariko niba imana iri kumwe nawe nako bakwica isi niye inzira yose niye imigambi yose arabizi nibangaye bashaka kwica Yesu si ari wenyine gouvernement yose irapanga tugomba kumwica baramwisha kubera Allah yari kumwe nawe niba Allah yanditse urufu kwa Yesu yagomba kumutanga icyo giye abo ngabo babe sababu gusa umuntu kukubwira ari umwami yarabwiye yarabajije umuntu aravuga ngira ibyo imana ikora njewe sinshobora gukora aramubwira imana irica niyo ububasha ifite iramubwira nibyo yarabwa muzane kanakare baramuzana mbere barugare uwa arahuwa arabwa sinabikora iyo imana indusha niki aramubwira sasa kugira ngo umenye imana ikurusha fata weste uyishire muri est burengerazuba uyishire mu burasirazuba burasirazuba uyishire mu burengerazuba aravuga ibyo simbishobora ububasha bwa Allah biri kugaragara mu byinshi imana ushobora gukunda umugabo wawe ushobora gukunda umwana wawe ushobora gukora byose ararwaye niba imana yanditse ko azafa igiye kyageze azafa umujyane mu hopitale yose nibangaye bari gufa bafite mamiliyari bakayisiga babuza imiti babuze hopitali ibyo byose ni ububasha bwande n'imana yica komeza hasi yariyo umve nijye wica nijye utanga ubugingo ubugingo yose tufite nibwo Allah niwe utanga Yesu afite ububasha kute rangiza nakomerekeje nijye ukiza urumva Imana ishobora kukushira mu bigeragezo. Ukomeretse bakora babara ibi bigeragezo mama yakebe. Nyuma niwe yakuvanamo. Ikakukiza. Wallahi. Mashallah. Yesu arayifite iyo ngiyo. Ibrahim. Umurongo urakomeza ugira uti. Yego. Nta wubasha gukiza. Aha. Uwo mfashe mu kuboko kwanjye. Takibir. Allahu Akbar. Na numwe. Habe Muhammadi, habe Yesu, habe Musa, habe Ibrahimu nshuti, nyanshuti, Nuhu, Adamu, zero. Imana iravuga gutya kun fayakun. Na fashe ntawakoraho. Nakoraho. Iyo niyo ububasha wa Allah. Ninde arayifite nyuma ya Imana. Mumwite Imana uyu munsi. Ninde bavandimwe. Ibyo bintu Imana yadushiriye rufu, aravuga ufe. Arabivuga urafa ibigeragezo ni bya Allah nibyo umva uko Qur'an iri kuvuga mu iki kintu Qur'an 55:17 Qur'an 55:17 Qur'an 55:17 Muhammad we niye amakuru malaika Jibril yaramuzaniye mu iki kintu mu magambo make ya gusa umva magambo iri hariya n'ubwenge 55:17
nyagasani w'iburasirazuba bubiri uri kumva kuri kira hariya nyagasani w'iburasirazuba bubiri na nyagasani w'umurengerazuba bubiri komeza ni yihenema za nyagasani wanyu muhinyura yarekuye inyanja ebyiri zirahura hagati yazo hari urusika ntizivanga uri kumva ni yihenema za nyagasani wanyu yego muhinyura ko turi kuyihinyura simo tu muhinyura wallahi ubu bashya bw'Imana muri kuyambura mukahaya Yesu kweli iyo niyo Qur'ani yaratubujije kwinjira mu makosa n'iyingi abantu binde guhinyura Imana rero bavandimwe Imana yamaze kutu kuremisi igadushiraho na Adam Adam tu Adamu abazungu abirabura byose tukundane tube bamwe tureke kwangana ibyo bintu nago ari byiza twese twakomotse kwa Adamu Imana yaratangiye hari ya mugahunda ya Adamu niyo mpamvu twese turi nyuma ya Adamu ibintu byo kwangana nago ari byo kabisa nago ari byo urabona hano mu Rwanda nibyo byazanye genocide nibyo kwangana kandi twese tukomoka kwa Adamu umuremyi wacu numwe niyo bubasha afite kubera ikitwangana dore aho ibintu byageze hano iwacu mu Rwanda genocide ya Korea Abatutsi 94 byasenye igihugu cyarasubije inyuma kwibagiwa ububasha bwane bw'Imana ariko reba iyi guverinoma iri kwibuka ububasha bw'Imana iravuga abantu bose babe bamwe kubera tufite Imana imwe iyo ni ububasha bwa Allah basoma bitabo by'Imana abayobozi bacu barabisoma wewe ibe Korani yo Bibiliya byose barabifite hano wibeshe rero urumva ko Imana nyuma yo kurema ikatushiramo ikategura n'urufu yego nyuma y'urufu imeruka irahari hari ya sasa niyo imeruka niyo finali ububasha bwa Allah kumeruka ili ese uwo munsi w'imeruka Yesu arabizi umva ububasha bwa Allah reka tubaze Yesu hanyuma tuyinjire ko Allah nyirayo 24:36 reka tubaze Yesu twebwe Muhammad mwasikiri nagwazi nago afite madalili ariko nagwazi umunsi neza w'imeruka soma 24:36 mu cyo gitabo Bibiliya Matayo Matayo 24:36 yego 36 36 haragira hati yego 24:36 haragira hati ariko uwo munsi aha muri Bibiliya numva baravuga uwo munsi umenye ko ni umunsi w'imeruka yego nicyo gihe imeruka izaba ntawubizi uri kumva kwanza ntawubizi naho baba bamarayika bo mwijuru habe bamarayika bari mwijuru cyangwa umwana Yesu keretse data wenyine Yesu afite ububasha azayikulahe umuntu atazi n'uwo munsi abavandimwe tutinye imana abavandimwe tubaze na Korani 31 Korani 31 34 33 Korani we inuma y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waragaragaje ububasha bw'Imana soma murongo uragira uti yego mu byukuri Allah afite ubumenyi bw'imperuka aha takibir ano Korani iravuga mu byukuri Allah afite ubumenyi bw'imperuka Allah afite ubumenyi bw'imperuka yego amanura imvura Yesu ashobora kumanura imvura arabizi baravuga kuri Matayo hano nagwazi
azi ibiri mu azi ibiri muri nyababyeyi yego umuntu ntamenya icyo azakorejo kandi umuntu ntamenya igihugu azapfiramo yego mu byukuri Allah ni umumenyi cyane yego umumenyi ibyihishe uri kumva bubasha Allah afite Yesu ninde Yesu yaramubwiye uzafeje ninde Yesu yaramubwiye uzafa mu gihugu ningi uzapfira mu gihugu nka uzapfira mu gihugu ingi Allah rabisi uri kumva ubasha wa kasubire mu hari ya Qur'an she tugende jamu kuja uri mu isura ya 31 isura yitiriwe Rukumani yego aya ni cyangwa se umurongo ni wa 34 umurongo uragira uti yego mu byukuri Allah mu byukuri Allah afite ubumenyi bw'imperuka yego amanura imvura yego azibiri muri nyababyeyi yego umuntu ntamenya icyo azakorejo yego kandi umuntu ntamenya igihugu azapfiramo aha mu byukuri Allah ni umumenyi cyane cyane umumenyi w'ibyihishe voilà Voilà. Iyo bubasha Yesu arayifite. Nihe Yesu yarabwiye umuntu uzafeje. Nihe Yesu yaravuze ikintu. Tureke kwihishahisha mu bintu bitafutuka. Niba na Richard azakurikira inyigisho ambaze. Richard ari muri Canada. Ambaze ari Canada, ambaze abihakane. Abihakane ibi bintu. Nibishoboka never again. Ibyo bintu Yesu agashobora kubitekereza barabajije abantu baje kwa Yesu kubera barabizi ko nawe afite iyo bubasha baravuga umudamu akunda abana be akabazana mbere ya Yesu arabizi ko Yesu ni Imana afite iyo bubasha aramubwira Yesu aba bana bane ababyeyi bagore bakunda abana babo maskini barabambira bebe ne pleure pas, sois gentil, fais dodo. Akunda abana. Sasa abana banje kweli. Kwa kundi uyu mugabo aracyari hano niwe mama. Eka musabe abana banje babiri abinjize mu ijuru. Umva kiganiro ko byageze. Matayo 20:20. Umva kiganiro cy'uwo mudamu. Matayo 20:20. Yes. Ububasha bwa Allah Matayo 20:20 haragira hati yego maze nyina wa bene Zebedayo azana n'abana be aho ari yego aramupfukamira wagira icyo amusaba nawe aramusubiza ati Yesu aramusubiza ndashaka umuntu wese akurikire neza hari Yesu abuze ikisubizo uko Madame ya musabye nawe aramusubiza ati urashaka iki aramusubiza ati yego tegeka ko umva magambo y'umudamu tegeka abizi ko Yesu niwe mana aba bana banje bombi yego bazicara mu bwami bwawe yego umwe iburyo bwawe yego undi bumoso bwawe sawa Yesu aramusubiza ati Ntimuzi icyo musaba mwabasha kunywera ku gikombe nzanyweraho aha icyo kikombe sinze abantu batekereza ibindi n'urupfu ano wenda wajya ngone gikombe cyo kunywera mu isanzwe subutu cyangwa amaraso ya Yesu subutu nagwa niyo umugore aramusubiza ati turabibasha Yesu aramubwira ati Yesu azapfa natwe tuzapfa icyo kikombe twese umuntu wese arahumeka umwuka w'Imana azafa n'abamarayika bazafa Yesu aramubwira ati yego ni ukuri igikombe cyanjye muzakinyweraho aremera ikisubizo cy'umudamu ariko kwicara iburyo bwanjye mu ijuru ni bumoso bwanjye sijye ubigaba keretse abo data bitunganyirije mashallah ububasha wa Allah. Ese ubwaba iyo bubasha nayo mfite. Iyo ni ububasha bwanjye. Kwicara iburyo bwa Yesu. Imana niyo izingiza abantu mu ijuru. Uzima uvuye Yesu yaravuze gutyo. Kubera Yesu arabizi nawe araho Imana izamushira. Nagwa ari we azashira abantu. Ariko nawe azashirwa hano. Aho Yesu yashizwe
ngwereke ibyakozwe n'intumwa badukurikiye ibyakozwe n'intumwa ibyakozwe n'intumwa 54 ibyakozwe n'intumwa aho Yesu yashizwe nayo niyo mpamvu yanze avuga ibyo hanyuma tuzagaruka hariya 54 ibyakozwe n'intumwa 754 haragira hati yego 54 ngo babyumve batyo byumve batyo kwa kundi tuvuye kusoma hano ngo babyumve batyo yego bazabi soma neza hadi ngo babyumve batyo yego bazabiramya n'uburaka bazibiramya n'uburakari kabisa abantu bakunda kurakana nituvuga ko nago ari Yesu azinjiza abantu mu ijuru bamuhekenyera amenyo makahekenyera amenyo ariko Stefano yuzuye umwuka wera she yuzuye iki umwuka wera ishobora kubesha tukurikire ukuri sasa arararama arareba mu ijuru atumbira mu ijuru abona ubwiza bw'Imana nago ari ibintu byabaye hano ku isi ni uko bimeze hariya ku ijuru abona ubwiza bw'Imana abona ubwiza bw'Imana Imana Allah arabona ubwiza mwangaza tu kwenye Allah iko anangaa la ilaha illallah mashallah nago ari ima system zetu za tukora hano kwa Allah she je de lumière la tando kana sha aho yi ala ahadi je de lumière uravuga ni je de lumière wallahi nzinjira hari ya gute machala endelea abona ubwiza bw'imana na Yesu ahagaze buryo bwe na ari kintu kitwa conjonction iri kuhuza abantu cyangwa icyo mu kinyarwanda bakita ngo ni icyungo icyungo aho bungiye bakunga ibintu aha abona ubwiza bw'Imana na Yesu ahagaze buryo bwe ahagaze buryo bw'Imana uko nuko baramuteguriye umuntu yateguriwe we azategurira gute undi nawe arategurirwa naam VIP niyo mpamvu Yesu subira hariya kuri Matayo 22:22 niyo mpamvu Yesu yaramusubije mudamu Matayo 22:22 aha Matayo 22:22 haragira hati aha Matayo 22:22 yego maze nyina wa bene Zebedayo bandanya vuba azana n'abana be aho ari aramupfukamira ngo afukamira Yesu agira icyamusaba nawe aramubaza ati urashaka iki yego aramusubiza ati yego tegeka ko abana banjye bombi bazicara mu bwami bwawe umwe iburyo bwawe undi bumoso bwawe yego Yesu aramusubiza ati ntimuzi icyo musaba mwabasha kunywera ku gikombe na nzanyweraho yego bati turabibasha arababwira ati n'ukuri igikombe cyanjye muzakinyweraho yego ariko kwicara iburyo bwanjye n'ibumoso bwanjye sijyo bigaba keretse abo data yabitunganyirije bas nibyo urumva ububasha bwa Allah Yesu nago ari kubihakana wallahi Yesu nago ari kubihakana ariko twebwe turi kubihakana turayifata tukamuha Yesu nabo dufata icyoro cy'Imana tukaha Yesu kweli ibyo ni bintu tutashobora kumva twebwe abayisilamu tubyemere kugira ngo tumvikane ku isi ko aricyo tuzaprofitana nano mu maranga mutima nago tuhari kandi ibi bintu byose Allah yabiremye shehe Allah arabirinda nago ashobora no gusinzira nago ashobora no kunanirwa tugiye kusoma undebere muri Bibiliya mbere yo kugenda muri Korani Yesaya 24:28 acunga ikirere yaduhaye Yesaya 24:28 aha babandi bavuga ko Imana irananiwe umunsi w'isabato iraruhuka Imana iruhuke she umunsi w'isabato abantu nago babyara abagore nago babyara agiye kubyara abyarishwa mu bushobozi bwanjye si bw'Imana abyarishwa mu bushobozi bwa Yesu kwa muganga
Yesaya 40:28. Eh. Mbese ntiwari wa mbese ntiwari wabimenya. Ese urabyumva? Imana ihoraho. Imana ihora ihoraho. Umumenyi iteka. Ehe. Imana ihoraho. Ehe. Uwiteka umuremyi w'impera z'isi. Yego w'impera, w'impera bisobanura iki? Mwanzo w'impera z'isi. Impera z'isi. Ntirambirwa. Ntirambirwa. Ntiruha. Ntiruha. Ubwenge bwayo. Ehe. Ntiburondoreka. Aha. Iyo bubasha Yesu anayifite. Yohana kangahe? 4:6. Tumve niba Yesu afite ibubasha. Yohana 4:6. Yesu afite ibubasha kwe. Yohana 4:6 haragira ati: Yego. Ngo kandaho akandi aho hari iriba rya Yakobo. Yego. Nuko Yesu ananijwe nuko yagenze cyane. Nuko yagenze cyane. Apfa kwicara kuri iryo riba. Apfa kwicara kuri iryo riba. Hari nk'isaha esheshatu. Aha. Nuko ngo Yesu yicaye ku iriba nko ku isaha esheshatu. Kubera yagenze cyane. Arananiwe. Arananiwe. Kandi hano muri Yesaya tumva Imana nago ntago iranirwa. Nanu inarirwa. Yesu yarananiwe yicara ku iriba rya Yakobo. Afite ububasha Imana afite. Ashwe. Swata. Ni gitego. Sasa. Ibyo byose Richard nazakwica. Urumva ni ikibazo kikomeye. Richard muzica. Tugiye kububasha bwo gusenga. Ububasha ye Imana ifite y'ukuyisenga. Naam. Ese Yesu afite ububasha y'ukuyisenga. Mose afite ububasha bayisenge, bamusenge. Ibrahimu bamusenge. Usengwa ninde? Nukuwa ngo Yesu afite harubasha wari ngo abantu basenge Yesu. Aha. Cyangwa basenge Mose. Yego. Cyangwa basenge Yego. Abrahamu. Yego. Iyo niyo tugiye kureba. Yego. Nukuwa ngo tugiye kureba usengwa wenyine hano. Usengwa ninde? Ninde? Kubera hano turi kubeshwa n'abantu tusenga Yesu, tutangire kwa Abraham. Simple cyane. Kubera Imana nagwisenga. Imana ni isenga. Izasengande. Zisenga. Nibyo hari umupasere mu Mutara toramubajije. Pasteur Yesu ni Imana. Yego. Ahantu bita Karangazi. Yesu yarasengaga. Yego. None se uravuga Yesu ni Imana kandi yarasengaga. Yarasengaga ndi. Aravuga yisengaga. Aburahamu nago naburenganzira afite bamusenge. Wenyine yarasenge 17:3 itangiriro. Itangiriro 17:3. Urebe uburyo Aburahamu tutangire kwa sokukuru wa mahanga yose. Aburahamu arubama. Aburahamu arubama. Imana iramubwira iti: Dore Imana mukubama shere hari ari migisha nyinshi cyane. Niyo mpamvu tuvuga turi kuganira na Allah musengesho. Aburahamu arubama. Imana iramubwira iti: Mukubama amagambo y'Imana iraje kuri Aburahamu. Iramubwira iti: Dore isezerano ryanjye ubwanjye. Yego. Ndariguhaye. Yego. Nawe uzaba sekuruza w'amahanga menshi. Aha. Pongo isezerano yari herewe Aburahamu. Yashyize agahanga hasi. Aha. Yubamye. Yubamye. Uwa Aburahamu ninde yakumubwira uzaba sekuruza w'amahanga hasi? Imana. Arubama mbere yandi Imana. Abandi baravuga mukubama kwacu turi kuganira no kuzimu. Kandi Aburahamu arubama Imana iramubwira. Uwo mana yavuye muzimu irikubwira Aburahamu. Imana ivuye mu ijuru irikubwira Aburahamu. Icyo nicyo kikenewe. Kubera iki Aburahamu yakoze iyo ngiyo? Ni mwene Siraki 15:17. Mwene Siraki. Ni formule Imana yatanze kuyisenga. Mwene Siraki kangahe? Ntabwo ari kufuka magusa, ntabwo ari kuririmba, ntabwo ari kucheza, kusengera tandukana no kuririmba, kusengera tandukana no kusaba, kusenga iratandukana no kubyina, kusenga iratandukana no kwigi. Hano ndi kwigisha, ntabwo ndi kusenga. Mwene Siraki 15:17.
mwene siraki ni muri bibiliya ntagatifu ni muri bibiliya ntagatifu mwene siraki nago ni muri bibiliya abantu babimenye abantu afite bibiliya yera ntago wabibona mirongo itanu cumi na karindwi haragira hati yego nuko imbaga yose ikikubitira ikihutira gupfukama nuko imbaga yose ikihutira gupfukama yego igakoza umutwe ku butaka yego kugira ngo isenge umutegetsi wayo yego we we mushobora byose yego akaba imana isumba byose iyo niyo formule kugira ngo uri kumva kinyarwanda kiriyari kugira ngo isenge umutegetsi wayo we mushobora byose akaba n'imana isumba byose iyo niyo formule yo kusenga niyo mpamvu Aburahamu ya yubamye imana ikamanura amagambo meza kuri Ibrahimu hariya nitushira umutwe wacu hasi muye mpamvu yesaya kangahe mirongo itandatu na gatandatu umurongo wa kabiri yesaya ushobora no gutangira umurongo wa mbere yesaya mirongo itandatu na gatandatu yee yesaya mirongo itandatu na gatandatu umurongo wa mbere yego Uwiteka aravuga ati Uwiteka aravuga ati Ijuru ni intebe yanjye Wiki Ijuru ni intebe yanjye Ijuru ni intebe kubera niwe yaremye byose Ijuru na ni intebe yanjye ni intebe yanjye Isi nayo ni intebe y'ibirenge byanjye Aha haje tushire comparaison tukore comparaison Mubyeyi yicaye hariya ku ntebe amaguru y'umubyeyi iri hasi kusima cyangwa mukaro wewe ufite ibibazo ku ishuri ukaza ukafukama mbere y'umubyeyi wawe ukashyira umutwe ku birenge bye watangira kumubwira papa ku ishuri banyiruka atavuga ati haguruka haguruka fata amafaranga agenda acya twegwa abisilamu igihe twashize imitwe hariya hasi turi gusaba imana ihite gusubira ku birenge byanyu iramanura kwa kundi yamanuye amagambo kwa Ibrahimu ravuga dore isezerano ngenewe naguhaye kusenga n'ububasha iri ku mana wenyine niyo mpamvu Yesu yaje aravuga malayika Jibril aramwereka aravuga hano abantu bazagusenga ubabwire kukusenga n'ubusa umva uko Yesu yavuze Mariko karindwi umurongo wa gatandatu kugeza murongo wa karindwi Mariko karindwi gatandatu kugeza ku murongo waho wa karindwi haragira ati yego arabasubiza ati aha Yesaya hano ibyanyu neza aha ndyarya mwe mwanjye injyaga hano tugiye kwireba ni bande nkuko byanditswe ngo aha ubu bwoko bunshimisha iminwa yabo benshi bavuga Yesu washimwe Yesu wakuze Yesu wanje Yesu wa banshimishije ariko imitima yabo imbakure indi kure bansengera ubusa biki bansengera ubusa si turi mu topic y'ukusenga bansengera ubusa uwo ni Yesu uri kuvuga bansengera ubusa yego kuko inyigisho bigisha y'ukusenga Yesu ari amategeko y'abantu ntabwo ari itegeko ryande ry'Imana kubera ububasha Imana niyo ifite ububasha yo kwisenga Yesu na iyo mubacha afite yuko isenga. Niyo mpamvu aragwa bansengera ubusa. Kuko amategeko bigisha na yabana yabana. Bigisha na amategeko y'abantu. Ibyo byose ni ukubandikanya Imana bavandimwe. Tufate ububasha ala afite n'utukayivange mu bundi. Urafata ububasha bwo gusenga Imana ukayambura ukatangira gusenga ikindi kintu. Imana irafuha. Tusome muri kuva. Imana irafuha iyo kintu. Kuva turangize muri Korani. Kuva ni mu isezerano rya kera gitabo cya kabiri. Kuva kangahe? Mu itangiriro. Kuva 34. Kuva 34. 14. 14 haragira hati. Umva ko Imana yavuze. Kuko udakwiye kugira indi mana yose usenga. Usenga kuko witeka. Ehe. Witwa ufuha ahe ari imana ifuha aha kasubiremo 14 34 kuva kuko udakwiye kugira indi mana yose usenga aha
kuko witeka witwa ufuha ufuha itwa ufuha ari imana ifuha ari imana ifuha natwe turafuhira abagore wallahi urabona tu umugore ari kuhagarara neza none ndi mugabo uravuga ariko hariya bari kuhagarareka barara utangira no kuhekenya amene abe barahando sasa ni hatari hano urumva sasa imana iyo ni suna uko imana ifuwa irakureba uri gusenga indi mana uyu muntu namuremye ndamugaburira ikintu cyose umukani wanje ibintu byose ndamukorera agasenga undi arasenga undi umunsi w'imana ukaza kushirahe hacya aza kushirahe urumva bibiliya nawe uko ivuga mu isezerano rya kera mu isezerano rishya hose ndakoraho korani we uravuga gute ikitabo urwibutso niwe ntabwo ishobora kubura icyo kuvuga kubera ni urwibutso yarafashe ibintu byose byatangiye kugenda ku ruhande irayikusanya Allah iravuga iki kitabo nagushikikana kirimo nagushidikanya kubamo kubamo nao kabiri kabiri 255 magana abiri mirongo itanu na gatanu hano ndashaka tugendane ijambo kwindi tuvuye hariya muri bibiliya rimwe rimwe hariya niyo tugiye kusohoza magana abiri mirongo itanu na gatanu muri suratul bakara igice cya kabiri cya korani imana iravuga iti Allah tuvuye gusoma muri kuva nta yindi mana ikwiye gusengwa mu by'ukuri uretse we stop nta yindi mana ikwiye gusengwa uretse we iyo niyo bubasha bwe uhoraho uhoraho wigize wigize ntafatwa no guhunyiza aha cyangwa ibitotsi turiya uhoraho wigize iyo magambo abiri turi gukora analize tumaze kumva muri kuva imana irafuha kusenga indi mana itariyo iravugwa hano muri korani ari ikindi korani yongeye uhoraho igihe kose arahari wigize ese arishoboye arishoboye turebe urebe aho wagarukiye hanyuma turebe bibiliya aya magambo irayemera uhoraho wigize somera muri zaburi cyungana na hariya neza somora muri bibiri muri zaburi ijana cumi na makumyabiri na rimwe umurongo wa gatatu zaburi ijana makumyabiri na rimwe zaburi ijana na makumyabiri na rimwe umurongo wa gatatu umurongo wa gatatu ijana na makumyabiri na rimwe umurongo hano turi kureba ububasha ala afite yesu nayo afite mose nayo afite ibrahimu nayo afite na yobu nayo afite adamu wa mbere nayo afite muhamadi nayo afite ariko muri gufata ibyo bintu mukamuha yesu gute bavandimwe tusubire ku murongo wa imani dushake kwemera y'ukuri tureke amarangamutima sege aravuga cyane sege ndavuga ibyo byanditswe bibiliya iravuga ntuzongere kandi ntuzagabanye niyo mpamvu muri matayo 22 29 iravuga mwarahabye kuko mutazi ibyo byanditswe cyangwa ububasha bw'imana twibagiwe ububasha bw'imana tuwayitwaye abandi soma shehe zaburi ijana na makumyabiri na rimwe umurongo wa gatatu iravuga gute ngo ntazakundira ibirenge byawe ko biteguza yego ukurinda ntazahunikira yego dore urinda abisiraheli yego ntazahunikira kandi yego ntazasinzira ntabwo asinzira Uwiteka niwe murinzi wawe yego Uwiteka niwe gicucu cyawe yego uburyo bwawe yego Uwiteka azakurinda ikibi cyose niwe uzarinda ubugingo bwawe Uwiteka azakurinda yego amajya n'amaza yego uhereye none kugeza iteka ryose uhoraho il ne peut pas disparaître omniprésent urashaka gusenga nde urashaka kizere cyawe kubishyirahe shehe sinshobora kubura risiki njyewe kubera yakini yanjye ni kwa ala mashallah wowe ushobora kuvuga aka gasenge nzakereka
uzanyereka ni wewe undinda uwo ari kundinda ari present omnipotent omniprésent omniscient uhoraho soma byahishuwe rimwe munani umva iyo yose niwe ibyahishuwe rimwe rimwe munani ibyahishuwe rimwe umunani ndi alfa na omega ndi alfa na omega tangiro ni herezo yego ni kumwami imana ivuga uri kumva iriho ibi acha iriho kandi yahozeho yahozeho kandi zahoraho acha takbir allahu akbar mekoma ushakiki icyo shaka baguhe ariko bavandimwe situreke ibintu bitari allah ububasha bwa allah tuireke kwa allah uzabona imigisha muvandimwe ariko nuva ku bubasha bwa allah ugiye mu bubasha bw'undi muntu Nukizere cyane mwe na damu izera Allah. Uruva ariya muri Korani baravuga twasomyano Imana nagwisinzira. Yego. Nagwisinzira. Ntihuniza. Cyangwa ibitotsi. Tubaze Yesu. Nagwe yarasinziye. Yesu. Matayo 8:23. Matayo. Nagwe yarasinziri. Matayo 8:23. Ese nagwe yarasinziri. Ari kiganiro kaba yagati ya Mose na Imana. Wallahi Imana yararebye Mose yarambwira Mose njewe nisinzire nizubare gute yaramwaye examino ya gusa fata ikirahuri cy'amazi uyifate gute uzayirekura mpaka ndakubwira uyirekure Matayo 8 ndetse nabwo yafashe Mose mpaka kirahuri ikuki bitase akambwira Mose nanje nisinzira urabona iki kirere kizava hano Imana isinziriye kirere cyanyeganyega kiranyeganyega isi desordre kinjira ku isi kubera igihe cyose arayisifuye niyo kirinzi umurinzi nuko urabona Korani yavuze nam soma Yesu ese nago yarasinziriye kubera nta bubasha afite iyo Imana Matayo 8 23 23 haragira hati yego Yesu aramubwira ati nkurikira umunane makumi abiri na gatatu Matayo yinjiye mu bwato Matayo 8:23 yego yikira mu bwato yego abigishwa be bajyana nawe yego umuyaga uba mwinshi mu nyanja yego ubwato bwabo burarengerwa yego burengerwa n'umuraba wisuka muri bwo n'umuraba wisuka muri bwo yego ariko we yarasinziriye yego Yesu yarasinziriye aha baraza baramuha baramukangura bati yego databuja yego databuja yego dukize turapfuye aha arabasubiza ati baramukangura Yesu bati databuja kangura imana kwanzo zamuvanahe barakangu niba Yesu ari imana afite iyo bubasha kweli arasinzira paka abigishwa be niyo baje wallahi maskini araruhuka yananiwe araruhuka imana nagwe inanirwa Yesu. Arakanguka. Arababaza ati. Niki kibateye ubwoba? Uri kumva anagwazi n'ibintu biri kukorwa. Imana itazi ikintu kiri kukorwa. Mu bato arimo atazi ikintu cyabaye. Iyo bubasha Yesu nayo afite. Richard kurikira neza. Iyo bubasha Yesu nayo afite. Baramukangura arabaza gute? Baramukangura. Yego. Baramukangura. Yego. Turebe. Baramubaza bati. Yego. Niki kibateye ubwoba? Abafite ukwizera gukemwe. Yego. Maze arabyuka. Arabyuka. Acyaha umuyaga. Yego. N'inyanja. Aha. Biratuza rwose. Biratuza. Hariya niyo ikunda kubesha abantu. None se yarakoze ibitangaza? Na gitangaza kimwe. Yesu yarakoze izindi n'umunago. Takoze tuzayibona mu topic ikuriki ibitangaza byose Yesu yakoze nzayitegura izindi numa bakoze nirucha iyo Yesu yakoze ariko ibyo yakoze nago byari mu mbaraga bye abe ku kuzura Lazaro abe ku kuzura mwana wa Yairo abe bitangaza byose yakoze numubasha bw'Imana ibyakoze ni numa 2022
kugira ngo batinjira muri confusion yakoze gutya ikiyagakira ariko nago yarabizi ikintu kiri gukorwa hano hanze ibyakozwe n'intwa kabiri kabiri 2022 kabiri 2022 haragira hati yego yemwe bagabo b'abayisiraheli mwe aha nimwumve aya magambo kuba ni hariya yatumwe yego Yesu w'i Nazareti Yesu w'i Nazareti wa muntu icyambere ni umuntu imana ni umuntu imana yabahamirishije ko yego yabahamirishije imirimo ikomeye ikomeye nibitangaza nibitangaza iyo bimenyetso nibimenyetso ibyo yamukoresheje aha hagati yanyu aha nkuko mubizi bwanyu utazi ko imana yakoresheje Yesu ninde iby'imana yamukoresheje aha hagati yanyu iyo bitangaza nkuko mubizi bwanyu nago baze ninde azabihakana banga tangaza ni imana niyo yumukoresha aha mu bubasha bwe iyo bubasha Yesu nayo afite kano katugasubiremo kasubiremo ibyakozwe n'intumwa kabiri yego umurongo wa 22 yego yemwe bagabo ba Isiraheli mwe yego nimwumva ya magambo aha Yesu w'i Nazareti yego wa muntu imana yahamirishije imirimo ikomeye yego nibitangaza yego nibimenyetso yego ibyo yamukoresheje hagati yanyu ah nkuko mubizi ubwanyu bareke kwijijisha barabizi rero urumva analize ya Qur'ani tuhagaruke uhoraho wigize tuko rangizari ya kugira ngo nikore conclusion ndangize mu Qur'ani mu Qur'ani urakomeza ugira uti twamaze kubona ko imana nagwisinzira afatwa no guhunyiza aha cyangwa ibitotsi ibiri mu birere no mwisi nibye aha ninde wakora ubuvugizi iwe uretse ku bushake bwe tulia komeza rangiza basi azi ibiri imbere yabo yego nibiri inyuma yabo yego nyamara nta kintu bahetura mu bumenyi bwe uretse icyashatse aha intebe ye y'ubwami ikwiye ibirere n'isi nta nanizwa no kubirinda niwe witeka uhambaye reka turebe bibiliya nago bibiliya yizi tugiye kureba bibiliya aya magambo twasomye hano muri Qur'an parti ya nyuma ese nago ni muri bibiliya bari kwijijisha fata bibiliya natangiye muri Yesaya 4:25 Yesaya 4:25 yego Yesaya 4:25 twageze Yesaya 4:25 haragira ati yego Nuko rero mwangereranya nande twahwana aha ikwiteka baza abaza mwangereranya nande twahwana n'ububasha bwe nikwiteka baza aha nimwubura amaso yanyu murebe hejuru aha ninde waremye biriya ehe cyane kibazo imana ibajije ehe agashobora ingabo zabyo mu mitwe agashobora ingabo zabyo mu mitwe zose akazihamagara mu mazina yego kuko afite imbaraga nyinshi byose nibye akagira amaboko yego n'ububasha yego nicyo gituma nta na kimwe yego izimira aha rikumva ubasha bwa Allah nikongere Bongere. 45:18. Muri Yesaya no muri Yesaya tu 45:18. Eh. Haragira hati. Eh. 45:18 haragira hati. Eh. Kuko witeka. Waremye ijuru. Yaremye ijuru. Ariwe mana. Ariwe waremye isi. Yariwe waremye isi. Akayibumba. Akayikomeza. Ntiyayiremye idafite ishusho. Yego. Ahubwo yayiremye guturwamo. Avuga ati nige uwiteka nta wundi ubaho. Voilà. Yesu yakoze ibyo ngibyo. Ashwe. Afite iyo bubasha. Ashwe. Reka tubaze Yesu Luka 10:21. Luka 10:21. Eh.
Ruka icumi makumyabiri na rimwe haragira hati. Yego. Ruka icumi makumyabiri na rimwe. Yego. Ruka icumi makumyabiri na rimwe haragira hati. Yego. Muri uwo mwanya yishimira cyane mu mwuka wera aravuga ati Yesu aravuga ati ndagushima data ndagushima data mwami w'ijuru n'isi uri kumva Yesu ararekonesa mwami w'ijuru n'isi kuko ibyo wabihishe abanyabwenge n'abahanga yego ukabimenyesha abana bato aha Niko data. Nuko data. Kuko ari wowe ubabisha niko ko data kuko ariko wabishatse. Aha. Yesu arakonesa ububasha bwande. Bw'Imana. Bw'Imana. Niba Yesu aremera ububasha bw'Imana, wowe upingiki? Ukabifata ukamuha Yesu uyu nguye ari kushimira Imana hano. Ububasha bwe bavandimwe tusubire mu nzira. Yukuri Iyo niyo yari kiganiro nashaka tuganire mu topike y'uyu munsi mumenye ko aricyo Imana irusha intumwa zayo zose. Ngo Imana igomba gusengwa. Igomba gusengwa niwe muremyi. Niyo tubasha bwose. Niyo iturinda, niyo bubasha bwose. Soma Zaburi 56 niwe hakimu. Niwe hakimu. Zaburi 56 Zaburi 50 gatandatu. Ni Zaburi 50 ku murongo waho wa gatandatu haragira hati. Yego. Zaburi 56 haragira hati ijuru. Ijuru. Izavuga. Izavuga. Gukiranuka kwayo. Gukiranuka kwayo. Kuko Imana ubwayo. Kuko Imana ubwayo. Ariyo mucamanza. Wala. Nago ni Yesu mucamanza. Yububasha Yesu nayo afite. Ero reka tushimire Imana ubutaha koko nzategura ibimenyetso igaragaza ko uyo niwe